Manda ibe rimanda zaibo Yesu ni nama imana Yazize byabya nje wowe nanje Yesu ni nama imana Yesu ni nama imana Yazize byabya nje nawe Te kibazo muri iki gihugu cyangwa mu Afrika yose Obonye abazungu bagendana nimbwa hano muri iki gihugu bakanyura kwa president nimbwa ariko njye ndagendana n'intama yanjye mbongo Yesu ni nama y'Imana kandi yanditswe no muri bibiliya n'ibindi ugasanga abantu bari mu kwirukanga ngo batangaye ni kibazo hecho ni kibazo bune kuri nimba bagendana nimbwa nimbwa kwa imbere ya president baranyuraho nimbwa ibi biratangaje biratangaze bene data ibya Yesu birasohoye Yesu ni nama y'Imana Ahagana ku isa 9 zuzuye neza ndi mu murenge wa Kimihurura no mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali duhuye n'umugabo uri kugendana n'intama ye ndetse na bibiliya abaturage ni benshi barashungereye aho buri wese afite amatsiko yo kumenya igituma uyu mugabo yabagendana n'iyi ntama ndetse na bibiliya mu ijwi ry'uyu mugabo avuga ko yitwa Pastor Johnny yaturutse mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda kandi ngiyi ntama ayigereranya n'uko Yesu Kristo nawe bavuga ko ari intama y'Imana nkuko biri byanditse yitwa Gatunzi John Gatunzi John umukozi w'Imana Imana yangiriye neze mu mugisha muri iki gihugu cy'u Rwanda kubona umugisha kwanza nari umushambanyi muri iki gihugu nageze kwiba nafunze muri DZF imyaka 9 nzira ubuzura benshi baranze hano hari abantu twibanaga nabo barabarashe barabarangiza ariko njyewe Yesu arandinda angira neza amize amaka gakiza nange ndamwamamaza ndamukorera mfite n'igicaniro mbahano kwitazi nyitwa Pastor John Imana yangiriye neza iyo ntama kubona ni ubuhanuzi hari wanjyara ubuhanuzi bwinshi ibi byarandishwe Yesu kwa ari ntama y'Imana ariko twarabisomaga byashyo bitangiye gusohoka ubu biragaragara bavuga Yesu Imana muri kumwe intama y'Imana Yesu ni intama y'Imana uyu ni Yesu Yesu nabwo ari Yesu yigize yigize intama koko intama yicyusa bugufi nabwo ari Yesu uyu nguyu ni intama y'Imana uvuye hehe kuri kuzenguruka umujyi n'intama mvuye ndi hano ku Kimihurura ndimo kuvuga ubutumwa bwiza ndababwira ngo Imana ishaka duhinduke nk'intama koko Yesu yahindutse nk'intama ajyanwa ku ibagiro intama kuyibona kuyinkurikira na Yesu niko byagenze icyusa bugufi kandi ngo mu ngeri mwiza afata neza intama ze kandi kindi n'intama nayo ikumva umushumba cyangwa umungeri we amina nanjye imana sorry intama nayo iranyumvira irakumvira urabona na mugozi ufite ariko kubera yararezwe intama y'Imana haleluya bamwe barimo kubifata nk'ubusazi abandi kubifata nk'ubusazi nabo ndo umusazi mubaza hano baranji yego nuyano ko ku Kimihurura hano ku itaji ubwo butumwa abantu bose turasenga n'ubu gicaniro kirahari kiraka ngorera imana rurema imana yaremize urunishi ubu n'ubuhanuzi ndo muhanuzi imana aramubwiye ngo ugenda mukaramubwiye ngo ugenda mu Rwanda utangire gutanga ubu ukomoka mu kihe gihugu muri Uganda from Uganda from Uganda from Uganda so none John tubonye ufata intama yawe usa nk'uyisomye nabwo ari kwisoma nabwo ari kwisoma navuga urugwiro ubana mufire nibyo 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 ibi byo vuga nibyo Dawudi yaragiraga intama araba amadubu araza ninare ziraza arazicara zirangiza abangu nibishoboka kutwara umwana w'intama haleluya nanjye iyo ntama ko bora umushumba ufite intama eshatu haleluya amen ko bo ufite uri umushumba ufite intama eshatu nawe uba wa kangahe wa kane iyo ntama ni intama ya kabiri wowe aha aha ndi intama y'Imana ndi intama y'Imana ubu turi ibiri ongera firingana n'intama yawe mu turere Iyo ni intama yanjye ntama y'Imana iyo ni intama y'Imana nanjye ni intama y'Imana ubu turi ibyiri ubwo ubutumwa mwabutangiye nkasangahe ntama y'Imana John Pastor ubutumwa mwabutangiye ryari intama yawe tubutangiye nka saa 7 n'igice aho ngaho murateganya kubusoza ryari ubu ndarangize ndatashye ni hano ku Kimihurura ntaye hano ubu ndatashye natwe uravuze uti ndi umuhanuzi wari wahanuriwe kuri bu cyari waretswe kuri buhure n'itangazamakuru oya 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 ni imana iduhujije ni imana iduhujije byari biri mu mugambi w'imana birashoboka birashoboka uyu munsi shyira agapfukamunwa
kugira ngo tube twabasha kwirinda neza COVID. Eh nicyo. Atajya nabaza kutuga ati nyamuneka twarinde ko turahohotere ubuyobozi kubera icyo ri ya rapinga cyangwa iki. Intumbero y'amasengesho yawe ni iyihe nyirizina? Intumbero ya mbere ni ijambo nshaka kuguha riri muri Yohana 14. Iryo ni ryanjye cyangwa ni ikibwiye sosiyete yose? Ndabwira isi yose, Yesu Kristo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, naho zajya kwa se atamucyanye. Ubusa ugiye kubona ukabona intama yawe, imodoka iraje cyangwa moto paf irayishe, wabyakira ute John? Nta kibazo mfite, nta kibazo mfite, koko niyo yabimpaye irabyishubije. Nta kibazo mfite koko, Uwiteka babire abizi. Nta kibazo nagira. Nyuma yuko ukoze ubujura, ubusambanyi, ukaza ugakira izi ntama yawe, kutangiye gutinyatsa, hari ibyo arimo gukuraho, hari ibyo uri kunkuraho, ahubwo hari ibyo uri kunshyira kwa Gina Yesu. Humura ni intama y'Imana, Yesu intama y'Imana. Humura akeneye gutwara, nabwemera Yesu se? Yesu ndamwemera. Nabwemera intama y'Imana se? Intama y'Imana nzisinye. Utange gutinya jyana n'uzara mugende. Humura nta kintu gutwara. Kuki ari njyewe uri kuzaho ntikujyeho? Kubera urabona turi kumwe, hari amavuta arimo kumvaho nawe kujyaho. Ubu nawe yagukurikira. Ubugiye kunkurikira? Nawe ushobora kugukuriza kubera hari amavuta arimo kumvaho nawe kujyaho. Koko ufite urukundo, urabona turimo kuganira neza. Ubu intumbero yawe cyangwa se amasengesho yawe arasojwe, umusaruro yakuyemo ni ubuhe? Ibi bivuga butumwa bwo urikora kangahe ku munsi? Umunsi niwo murimo wanjye, niwo murimo wanjye. Uhera ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere? Aha niko akazi kanjye, ni akandi kazi. Ukaburya ute? Burya ute? Kurya kubera Imana. Kubera Imana. Imana ikoresha abantu bayo. Ikoresha abantu bayo? Ukabona bazanye ifunguro ku mukozi w'Imana. Ufite umugore n'abana? Nta mugore mfite. Ubusambanyi bwawe wabukuyemo iki? Nta burwayi wakuyemo? Nageze kurwara. Nageze kurwara, Imana ngiza sida. Imana yagukijije sida? Ubu nta sida mfite. Ariko iyi ntama yanyibasiye? Humura yagukunze koko, ari kumwe nanjye. Bimeze neza cyane. Cyane. Reka twegere bamwe mu baturage bashungereye Pastor John kugira ngo batubwire irivuga butumwa baribonye bate. Mama mwiduhunga, tubwire bivuze iki kuri ibi ngibi mwebwe mu buryo? Reka mfata muri kamera aho kabyara. Ubwo ni uvuga butumwa bwiwe arimo kwivugira. Bigufashije iki? Njyewe se? Iyo ubonye uvuga butumwa n'intama bivuze iki kuri wowe? Njyewe nta kintu bivuze usibye kubireba gutya nyine nk'uko namwe mubireba. Nose navuga. Bamwe baravuga bati uyu wasanga ari ufite ikibazo cy'uburwayi. Ntabwo arwaye, ni umuvugabutumwa wo kuva kera kose. Kuva kera kose? Ivugabutumwa rye riragufasha ku buhanuzi bw'iwe? Buramfasha. Madamu, bimeze bite? Widuhunge utubwire. Oya, ntacyo. Tubwire nta kibazo, tubwire nta kibazo. Shariye, oya, nyine nanjye nabibonye neza kuko twanahuriye hirya, ariko numvishe ibyo avuga. Watangaye? Ngira nk'icyagutangaje. Cyanangaje ni ukuntu ari kugenda mu nzira avuga ibijyanye n'Imana, nta kibazo yigisha abaturage. Ushobora gufata umwanzuro wo kuba wakizwa nyuma yo kumva ubutumwa nk'ubu ngubu agendana n'intama ye? Nakizwa. Yesi, moto bimeze bite? Wasetse, wumiwe? Numiwe. Wumijwe n'iki? N'intama. Ariko reka mbabwire, dufite ikibazo muri iki gihugu cyangwa mu Afurika yose. Ubonye abazungu bagendana n'imbwa hano muri iki gihugu, bakanyura kwa perezida n'imbwa, ariko njyewe ndagendana n'intama yanjye. Mvuga ngo Yesu ni intama y'Imana, kandi yanditse no muri Bibiliya n'ibindi. Ugasanga abantu barimo kwirukanga ngo batangaye. Ni ikibazo, icyo ni ikibazo. Nimba bagendana n'imbwa, n'imbwa imbere ya perezida hano baranyuraho n'imbwa, ibi biratangaje, biratangaje. Bene data, ibya Yesu birasohoye. Yesu ni intama y'Imana, biratangaje. Abakobwa, niduhumuke mu izina rya nde? Ya Yesu, intama.
byabatangaje imana baho mugisha ibyanditse birasohoye haleluya twasomaga mu ijambo abangu Yesu ni ntama y'Imana yigize umuntu n'ibindi ubu biragaragaye imana baho mugisha bimeze bite bimeze neza ngowe ngo bimeze bite yewe numi wa mugana wa murokore ngo none ndumiwe koko nabonye umuntu agendana n'intama nkaje ngira ngo nimwe nitegereje neza mbona n'intama ubu natangaye nanjye numiwe yatangaje ngewe nemeye bamwe bati wasanga afite ikibazo cy'uburwayi oya urebye ndaje wabona kwenda agifite ari kukonyokana ni muzima nico kintu ni imbaraga z'Imana ubu ngubu nta wamenya nyine ibintu bimo byakoresha nanjye numwe haleluya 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 ndashaka mbabwire ngo dukurikire Yesu igihe kiregereje Yesu atugirire neza Yesu atugirire neza abasore murabyumva murabyumva kumutavuga dukurikire Yesu Imana irashaka tumere nk'intama haleluya Imana irashaka tumere nk'intama dukurikire dukurikire Imana intama kwinkurikira natwe niko dukurikira Imana bibaye ngombwa intama wayibaga ukayirya cyangwa nipfuza yihama ubwiza ukuri ntubifateho kugusuzugura mukozi w'imana Pastor John aho ngaho sinzi ibyo uri mukumva ngo uwayica wayibaga ukayirya iyo ni intama yawe Yesu atugirire neza njyewe sinterekere icyiza muze ku gicaniro muharebe ndashaka nk'abanyamukuru muze ahantu ntuye wambabariye nakukanya mukahagera turaje muze nonaha nonaha tugende muharebe murebe ko ameza ari ubuhanuzi bwiza cyane urabiba mu ntama nayisigano tuyirye bami mvuze iki kuri wowe itorero rya mbere ni mu mutima itorero rya mbere ni mu mutima hariya na adresse hano duteranira umva umva hariya na adresse hano duteranira ariko adresse yanjye nsengera muri Vivanti ariko njyewe itorero rya mbere ni he ni mu mutima hariya na adresse none se itegeko ni ugusengana n'intama njyewe simpora nsengana itegeko ryaho ry'urusengero rwabo ni ugusengana n'intama ari gusengana n'intama nawe ari itegeko ubu ni ubuhanuzi niyo wiyororeye sino ntama cyangwa niyo wabona iyo ni njyewe nayiyorore nakazanye karaka ikibazo mfite kino umugabo nshaka kumwibariza intama ni isekurume gusa ntabwo mushaka kujyana n'inyagazi yanjye uyu arashaka kunjyana muntu ni inyagazi ni isekurume nakubwe Yesu ni intama y'Imana ndasaka nkubaze Yesu ndasaka nkubaze Yesu ari mpamvu uri kumwe n'isekurume Yesu ari Yesu ni umwana w'Imana yari iki yari umugabo njyewe ndi iki uri umugabo niyo mpamvu uri kugendana n'isekuru niyo mpamvu ugendana n'isekuru niyo mpamvu ugendana n'isekuru niyo mpamvu ugendana n'isekuru Yesu atugirire neza uyu nguyu si banyamakuru banyamakuru ngo banyamakuru muze mu rugo nibyo byiza ibya nyamabya meza gusa ino ntama igiye kuva hariya ngo itagize ite tutayiri hariya mabya koko ugere iwabo mubwira aza dusengere icyo ushaka kureba icyo mwumva atasenga ndashaka ko asenga njyewe impamvu mwumva ko yasenga ni iyi impamvu mwumva yasenga ni iyi njye nangere impamvu urahari igihe umuntu asenga ubonamo ishusho y'ikintu runaka buri muntu muri we aravuga gusa ariko sasenga nicyo kibazo twebwe twagize oya arasenga mu magambo mvuga ati dusengere twumve asanze byagufasha iki hari icyo byafasha njyewe ndashaka kureba muri njyewe iyi ntama igiye gupfa itimije iriya ntama igiye kuzapfa itabanguriye n'imwe reka mata iyo bijya ubibonye ite wambaye ibintu biratangaje cyane n'ubwa mbere mbibonye mu mateka yanjye abasenga ni henshi ngera basenga ariko ibingibi njyewe ibingibi birantangaje cyane kuko naho umuntu yirirwa agendana n'intama cyakora ifite agatuza abantu wayibaga mu gihe twaganiraga n'uyu mupasiteri iyi ntama ntiyahwemye kutwurira ndetse no kugenda itwisiritaho ibyaduteye ubwoba tuvuganye n'uyu mupasiteri impamvu iyi ntama yaba irimo kutwurira
yaduhaye igisubizo giteye gityo. Izi ntama yawe. BTM TV mu murenge wa Kimihurura mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi.